every day. I need a brody of Vamos que va a abrir, papi. Yazık etsin. Remove que para no correr que tu ga ko konna bara bitesa. Bunu remove que tu manje kuya. Muje direte kuya. Ara ko be. Oge skoro muje kuya. Auko. Bunu mana jaye ara ko. Kamu fa. Ora bisho bara. Samu. Samu tu je kunjina ma kuya rona. Uje na nje ari ke kuvuga seka tu muje kuya. Wese ka tumu tumaze ubwira kumva. Je kuya ura ariko urumva. Nabuze ibintu byo gukoresha. Abuza ibintu byo gukoresha ubu nje kuja hejuru umva nagize amitashira umufuka gutya umva ndaje simbuka umanuke ariko ubikora neza kubera ko ari igihe wamanuka ugasanga ubanjije uruhande rumwe ku mundi kandi babisaba ngo babisaba nimba ugiye kwiga ukaba ubangije ushobora ubanze fresh babone kumanyuka twaje nawe rero ukumva zamugashandi ko ubundi nosu ukumva ariko urukungira inama itari washa akanina je na nama kugiri wa mugabo ndi kugufasha ngo ugende yawe urese utemeye none kandi ari wobyivuge nose ni nama ndiko kujuti yawe je ndi kuya ngo ne yawe ubundi reka ngumbi nje nako nakuyahura muri rindira ya magara vemo ayi mutu nanje nako ndi yahura magara tava mu magara sai ibyo birakureba ko waruvuze ngo nje sura amagare uzi yahurira mu mazamuka yahura uzaje mu muhanda ahubwo bakugonga amagara kugonga ibyo birakureba ko nzi bagiye zamuka aho oya mutu nanje nako ndi yaho nagushaka kuyaho okay no ntongera kuvuga ngo nakintu nagufashije tutuzahora uvuga ngo numwana mu se mutu nini yaho ndi wagenda ukagarara hejuru ukamuranka ku mutwe wasi yahura urumva yahura numva ndatagupostinga nanye nagupostinga je no ku Instagram no ku YouTube nanye nahantu nagushira byo so wabinkangisha rero mutu nawe kwanje inama ngiyo ngaturishute Ninjye yawe se kuki kubanze ko ngufashe uvukumaze ubone hano hakuna nakuze kwiyahura hari nuko nje nta gahunda mfite hari nakwa utiyahura urumva uyahura umwanya wanjye nanjye amagari ntabwo munsi tumwe mu mwanya wawe ntuza undi turi kuyiba wembwira ngo urabikora ntabwo ubikora nje nzi yahura amagara avuyemo wowe ya mu mwanya wawe ngo uri n'umunebwe nakubonye ubundi nta na gahunda wari ufite mutu genda gutegera ubu hano hasi waryetegeraho uhita ushingaho umutwe urambike inkoni yawe yahura n'urangiza kwiyahura nyama ari kamera wowe nari nsanze urukurira igiti oya nawe waruje kwiyahura kwano hano no byahurira yahura nawe urumva nje nanjye kujya mu mufuka singo kandi umufuka ni muremure urumva nawe wajyamo gutya uzobera akamubwira gira byoro cyangwa njemo waruje kwiyahura no muhano ngubite urintoshe mu mutwe umucu napfuye nabi none ushaka gupfute napfuye jamo mbese jamo oya mungu jenda kenda ngo hambirira hejuru indangiza ngene nkataka gozi umanuke butosha ariko urabanza wumva umunyenga birabiboro biranareza irarelaye mutsina niko njya inambarira nawe inama yawe akigenda nagushaka yawe ntago mbishaka none ubundi waruje kuzikorera iki nose no wanyahura ndi kugwara sanje ndakuragiye yarabwo nditambukiye mbona umuntu ari kunyegera ibiti navuze ura muhungu siko niko nawagira ngo hariya navuze reka mufashe ahubwo reka ngo unsaidi navuga reka mufashe nje ngo ndamufashe oya mutu nje nago nakwemera kwiyahura urumva nje nimbe nanje kwiyahura nyine urumva ukabageze ndanze ntapfa uri kundeba urukumva tukazahura cyangwa ufite isoni ryo gupfa ndi gukureba ahubwo nabimenye ufite isoni ryo gupfa ndi ariko mucu reka ngwere kukumva kana aya nongera abasare manze kwiyahura byane ibintu ndiko birakariye uri umugabo nyabati umuntu hano hakunanira ntabwo se uramanga ati kose mutu ntabwo hejuru kumva inera si shami cyane ni wande oya warigezeho unanirwa gupfa oya kintu nunda gushyira kujyaka ushaka ndabo yawe ushaka sindreka ngubwira nemere undi ko afite gahunda genda ntupfa kubaza uko bimeze nanjye rugo byo mu nesundi nipfa n'iki cyanjye uzajya ubwo ndabizi ufite umushaho wo kuzanjyanira ikote maze gupfa naranabyumvise umbareka ngubwira nimba niyo gahunda uzi ngo mfite ninaga ari ikote narakubwiye ngo nubunyusi bwo kwita imbere gishya ikote ryarashwanyaguritse none rigaza rirambikwa gusaza ahubwo rirabireka rikora horera bani bato mutu uncira ikote none nijoro cyane ko ndabona niyahuye ahubwo sayo mayego nayabona yako mutu nago nyawe ayi ugiye uteyeho uzagarara kumbwira ngo ngufasha wa mureze